Yeah. Uh-huh. Okay. Boss Skizo, mu mutima wanjye simakana ndemera, ni byinshi unkorera bikandinda gucumura, kuko ubwiza bwawe nawe budakurura. Ni kenshi wifuzaga kuzaba umubikira, nanjye si uko kiza umutima ndashitura. Wandinze kenshi, undinda no kuzaba ingegera. Ubu njye ndi kongwe Kizo, njye ndi king, uri my queen, kuko ubu warenze teen. Mu mutima wanjye waraje uwushyiramo pin. Ubu nta mukobwa waza ngo anyiyongoze, kubera pin wanshyize mu birakaze. Urebye ku mutima wanjye ubu haradoze, kubw'urukundo rwawe nateyeho na kashe. Uri unique kuri buri narabushe. Mu rukundo rwacu be twongeremo indi couche, maze abaheta bacu bafunge za la bouche. Ni wowe gusa, ni wowe gusa baby, njye nawe turasa. Ni wowe gusa, ni wowe gusa undutira aba baby nkasa. Ni wowe gusa, ni wowe gusa urenze no kuri Melissa. Ni wowe gusa, ni wowe gusa uwo kuvugana murasa. Ah, ni wowe gusa, ni wowe, ni wowe, ni wowe gusa. Aha, okay. Ibyo dukora byose ni kuri sinzicuza, kuko iyo turi together baby urahogoza. Ni byinshi unkorera bamwe bikanabariza, cyane ko nasanze uri umwana w'uburiza. Iyo turi kumwe baby barayakoma, urankunda cyane abahita bakagwa koma. Ni wowe gusa nzakunda gusa, apana Melissa. Njye nzasiba misaho kugira ngo nkubure, kuko ni wowe nasinye kuzaba umugore. Icyo byasaba cyose baby mbwira nyikore. Ah, ni wowe gusa, ni wowe gusa baby, njye nawe turasa. Ni wowe gusa, ni wowe gusa undutira aba baby nkasa. Ni wowe gusa, ni wowe gusa uwo kuvugana murasa. Ni wowe, ni wowe, ni wowe gusa, ni wowe gusa. Okay, yeah. Aha.